Entertainment in video turatangiye nico ginako kanya nico gihe ninako turatangiye rwose turatangiye barakwereka standby itegure standby nico jambo tutangiriye uyu aga filme ko kishwe most wanted saso babwiraga standby bisobanura kwitegura ni muda wushwa sniper hanyuma kandi mu gipimo cye yari yashyizemo umuntu urimo kuza ndagira kuri kintu tubanje igicucu arakwereka umuntu akomeje gusatira mudahushwa sniper yagiye gupima neza sanga n'umwana muto yararagiye n'amahene umuyobozi wamubwiye standby n'umwana lieutenant kurikira amabwiriza wa musirikare we umwana afite imyaka sinita ku myaka ye we murase iyumvire nawe sinshobora kuvuga sinshobora nyakuba yayivanye yayishyira ku mutwe w'umusore sasa ni ukubikora ku ngufu iryo ni itegeko bikore mudahushwa rero njye apima wa mwana ngo afite imyaka icumi gusa imyaka icumi iryo ni itegeko that's an order barateruranye barayoranye bageze naha mudahushwa n'umuyobozi uri hasi ni mudahushwa n'indi rejo ni umuyobozi yararotaga menya byarigeze kubaho ni wa mudahushwa barakora yarari haje bamupowe military police bara muyoye ni wa musore wasoze guhitegeko ibyo ngire ngo byatumye afungwa nyiye kwicwa abandi batoya n'abatumva ni handi ndabizi na kati urwo gupfa ntabwo uraba nugira ikibazo hararinzwe oho barakwereka bamuvanye nuko bagenda nuko bagenda iby'idunia n'iby'idunia mwana kope bose ni abakomando nka we yigeze abo umukomando barakwereka arimo gutwarwa n'umusore we mu rwagwa musore ni wowe koko wakoze ibyo ndacyane umuswa nkawe kuki wabisuzwe itegeko ry'umuyobozi wawe arabatutse barakwereka imodoka irimo kugenda yari yatezwe imodoka yaratezwe n'abakomando bayirimo n'urindiwemo barakwereka yagiye hasi ni bisi imbohe hari yajyaniwemo umuntu umwe filimi irakomeje itangira bisa naho hari amakosa yakoze mwibuke dutangiye yibuka akana gato yari yanze gupima feri ya mbere yari yazanye hano nyuma y'uko bisi turika yabati amazina nyine twa lieutenant grant kese urashinjwa yuko wishe umuyobozi wakuyoboraga undi ati nirwanagaho okay musore nshaka kujya kuzidukorere yabati ndi umukomando uyobora uniti ntoya y'abasirikare bake akaba nshaka kuhura n'abasore banjye niko mbeze yabati umva wanze kurasa umuntu bari bagutegetse kurasa undi ati koko narwanaga muburasirazuba bwo hagati ubu ngubu rero wari waciriwe urwo gupfa ndetse haburaga iminsi itanu tujya gukiza kubwiye mpamvu noneho akavuga ati nanone aya ni amahirwe ahambaye bitewe n'urupfu wari wamaze gukatirwa ubu nanjye kuguhitishamo uramutse waje n'ahandi wapfa kura cyari imbohe akavuga ati turabizi wari mudahushwa mwiza cyane mu burasirazuba bwo hagati gusa nanone akazi kawe uracyagasubizwa n'inshingano ugiye guhabwa nubyemera ibi byose ni bijyanye n'umutekano w'igihugu cyacu leta z'ubumwe za amerika akavuga ati ubu ngubu ni igihe cyawe cyo kubitekerezaho kandi ni uko nsubiza bitarenze uyu munsi uremeye cyangwa urya yego barakwereka ibyacu ntibitinda amaze kwemera amasaha yarageze biba ngombwa ko ajya guhura n'abandi bakomando bamushubije ubuzima ndetse ndongeye bamuha andi mahirwe ndagira ngo ukurikire abantu bari bakoraniye niwe bakomando bagiye kubereka kumwereka n'uwuzanywe nuko agenda mwana kope abiteze umwatari uko areshya ni uko abyibukiye ni uko bagenzi imiryango yarafunzwe ngo ni ibijyanye n'umutekano w'igihugu yahoze ari mudahushwa sniper nyakubahwa yaje ubundi barahaguruka niko bakomando bakora kazi kaje abasore hanyuma ndakeka mwakwicara nyakubahwa yari amaze kwagira lieutenant colonel grant kese ikiri hano ni igice inkovu ndahapfuka kubera ko mbona nshaka ko uburibwe bungeraho hari utuntu batangiye guhana harimo na wa musore wari imbohe barakwereka nawe yaragafasha n'akabika filime iracyakomeza mufungure utwo tuntu tubari imbere twa ordinateri tubari imbere bavanyemo niba aramenya niye mpamvu yabahamagaye n'abashinzwe umutekano mu gihugu igipimo cyacu ni uwo mugabo beka akavuga ati uwo mugabo yacuruza ordinateri mu buryo butemewe n'amategeko ndetse acuruza n'intwaro mu buryo butemewe kandi nanone ashinzwe umutekano mu gihugu akavuga ati uwo ntigiye kuba igipimo cyanyu bose bari bamudahushwa akavuga ati araza kuba yesikotinze umudamu w'umuyobozi w'igihugu madamu w'umukuru wa leta z'ubumwe za amerika ubwo imodoka iri bube ikigera kwa muganga baraba bagiye kuvungura ivuriro uwo mugabo aze kuraswa ni umugabo uri bube agenze kuri madamu perezida barakwereka imodoka yaraje atagira ukora ikosa ngo agire undi muntu apima mwese muraza kuba mubiri mu birindiro byanyu ubwo bari bube bagera ni ugukurura imbarutso kandi murangije kurura imbarutso buri umwe araza kuba afite icyumba yateguriwe amari bwiyamburiyemo imyambaro sinshaka kujya ngo agende n'umufatwa dani ni wowe uri burase dani ni wa musore wari uvuye muri gereza dore ni uyu musore wirabura barakwereka bari biteguye umugabo niwe menda kurasa barakwereka mu modoka arimo kuza umudamu yari agiye gufungura ivuriro yari mararira ati niryo rirapima kuko rigishobora kugenda kilometero mu masaha mu minota mikeya cyane nako ni amasagonda sniper mudahushwa ni rimwe kandi ijyana n'igikorwa yadishyizemo dore inyuma akantu yari ari bagenzi hano hasi ari ivuriro uwo hari yarinzwe niho hantu agomba gupimira birahera reka turore sasa gupima kwe hari n'abandi ba mudahushwa bari baciye ku rundi ruhande fasi redi yari amaze kwinjira mu karere yapfanyeyo imbarutso arayitonda dore umugabo nuri uri inyuma hari hano hari umugangakazi we n'umuforomokazi rwose yari yarimo kwifotorera abantu yarapimye amaze apima umugabo apimye
mudamu wa perezida ajaze to myaka bavuze gupima umugabo wapimye mudamu barakwereka ba mudamu cyabiri bari ku Rwanda bahise bigendera dani sasa sigara shakisha wa muntu bavugiye gupima abangaba na bapanzwe mu ikipe ya Omega Hub koskoskwa hakozwe ikosa wewe vuga vuga byinshi vaya none angaha nibikosa byabaye ryarangiye ufara mu kazi yavanyemo cassette ibi namaze gufata ni wari ufite ka kamera waparangije ashiramo indi cassette abashe umutekano baje ku mwaka banzu tubabarira uyizane hano hanyuma duha amazina yawe tuzabatoye gusubiza naramujyanye niyamenye ni bande banayijyanye tugaruka kuri ruhande kuri ruhande hari umusaza rwose yumva ko ibintu ikintu cya mbere kimushimisha muri isi y'Imana ni ukwishimana n'imbata nyakubahwa nyakubahwa karame madame perezida yarashwe agaki yaguye mu kantu yabatumva muri aka kanya barimo baracakisha ninde wakekwa ninde wabimboye muri aka kanya natwe barashaka ko tubyinjiramo undafite first lady bega barakwereka zaza kuri ruhande baratwereka wa musore muto Danny sergeant Danny we yararimo kwirukanga mwibuke ntabwo yigeze ari kuri sasu sibye ko yavuze ngo madame perezida yarashwe bati wivuga vuga byinshi vanga uci kujye mu cyumba ugomba guhindura imyambaro dore ngo yarakiruka ngo yarakiruka yarajya ugomba guhindura imyenda umuntu wabahaye amabwiriza abahaye n'umugabo bagomba kurasa ni lieutenant kugira agomba kwambarira arumva na telefone ndida yo yamahaye hello nukwaza yewe niba ndinde wa mubwiye ngo araza ku telefone ahinjiye yewe yayumvisha kiranze yarayifashe hello sergeant ndanda ati uyu ninde nshaka kuvuga na kese nona sergeant ntabwo kese ashobora kuboneka hari imodoka igiye kugera munsi y'hotel masagonda 16 iyo niyo ugendamo bahita bakupa bagenzi yabanje kwicara we nk'umukomando ari watumwe ku kazi akazi bamutumye akaba atari byo yakoze yarebye neza hano yicaye kandi yari mudahushwa wigeza mutangayo nukuvuga iki cyumba cyari kiyambuye mu ndi mudahushwa kandi burumwe bari bamutegurira icyumba cye hanze imodoka yaramagaye tukaneza batangiye kumupima bagenzi be bahanywa kazi nawe haya bas akimara gupimwa na bamudahushwa hari abandi bazamutse bamukurikiye FBI SWAT LAPD bose bari bamanutse gufata umuntu umwe barakwereka gushaka kumanuka kwe ninde barindu barangiye ko ari hano rebere agiye hasi tuma naho ryatangiye kuvuga ko agiye hasi yagiye kugera no police yuzuye hasi bagenzi bange bamukikije impande zose dore abakomando special force abakomando badasanzwe umusore arantu yinjiye dushaka kumufasha mwebwe icyo mvuze ntabacike kandi n'abacike wowe wazamuye ikipe uraza kumbona urege uvuze over nta yindi nzira yari yo gusohoka kereka iyo muhagazemo tujye kubikora abanyakubahwa tia gas bohereje imyuka mibare yarishe kuko umusore niwe yari ari kandi nyamara ararengana mwibuke nambaro tuyakuruye gusa kubera ko aje umutekano waje gutabara akaba ariwe bagoho wagomba kugubwaho birahirira heka turore kubita byo hari undi mudahushwa waje sniper bamudahushwa buzuyemo ndi mudahushwa bafashe ibinindi runati nabikoze basore muze kuvayo muvuyanye uyu musore basore filimi itangiye ikomeza hagira ambulance isatira hano hafi hariho barashe amaguru hariho barashe amaguru wikoreye we yaravanye aho ngaho bagomba guhiga umugabo urimo imbere bamwe baraherekeje basubiza inyuma abandi nabo bagomba guhiga urimo imbere bagomba kumuhiga n'umugabo w'umukara hari uwikoreye sasa avanamo mugenzi wabo aba bakomeza kuza imbere nyamara mwibuka umugabo w'umukara yararwanye mu kanya yararwanye nuko bavanye mu rwanyi kumbe uwikoreye ubwo niwe mugabo yibwa bagenzi dore abatari babayo ndabacitse ye ndabacitse uzaba barazajya kundeka ujya kureba neza ku komanda mugenzi wabo wayo yambaye ubusa imboye iracitse barakwereka mudahushwa yari yategeye hakuno sniper mu gipimo ndamufite yavuze ijambo ndamufite basa biba bibi ku ijambo ndamufite uvuga ijambo ndamufite yagera mu biti kandi ugasa naho ushakisha kandi ukagarura yabuze yamaye ndamubuze ufite ibyago uvuze ndamufite warangiza ndamubuze ibyo nabyo ni ibindi byandapfuye we tugara kuri Rwanda nyakubaha dore bimwe mu byo maze kuvana kuri polisi umuntu bakeka uwo bashinja barakwereka bashyize muri ordinateri bavane ninde wishe umuntu bavumbure ninde wishe umuntu ku ordinateri bavanye amafoto y'abantu bose bashoboka agomba kuba ari nyakubaha base ye bari bamaze kubyinjira mu Central Intelligence Agency abanyamerika American Central Intelligence Agency Sergeant Danny James yahoze ari umusirikare bavanye ibyandiko birenze yishe uwari umuyobozi we ku rugamba uri mu burasirazuba bwo hagati urukiko rwaramukati yaburaga iminsi itanu ngo apfe bishoboka barongeye bareba ifoto ye abantu abandi bashinzwe umutekano batari kuri ba bandi barimo kumwiga barakwereka umusore uko yakirukanse batangiye kumwigaho bagenzi umusore arimo ararengana mwibuke se wabukuru w'imbarutso uwakuru imbarutso yarundi gusa uyu muntu wanjye amakuru yatangiye gucaho udukote natinya kudukokora akajyana nako mu rwihirira ashaka uburyo yahinduramo Sergeant James Danny yari indwanyi kuva kera mu burasirazuba bwo hagati yagezeyo arrest for murder niyo magambo arimo kuza kuri televiziyo police department ya Los Angeles iravuga ko mwicanye yaje yabonetse ndetse twabonye ifoto arimo ariruka kandi aracyagenda hello turi umusore arimo arahindura muri restaurant yo kwa Myasiro biravugwa neza Victoria Constantine ni umwe mu bantu bakeka kuba bamubonye sasa Myasiro yaramubonye agiye kukurega shawu kuri televiziyo yacu yaje ishusho y'umukanya njyewe ubwo nafaturaga ndimo gufatura mbona ikigabo inyuma yanjye ngiye kureba mbona ko isasu riravayo Victoria arimo arirarira Victoria Constantine nyakubahwa hari umuntu witwa Myasiro na restaurant yaravuze ngo aramubonye tujyeyo none angana amapfu yo kurangara ngo barakwereka bamanutse kwa Myasiro dore abakomando bamanutse kwa Myasiro bana polisi zaparitse kwa Myasiro kumbe yibereye muri bisi arerekeza mu mujyi gare rutiyeri nguwo sasa tugaruka kubashinzwe umutekano mwibwe
hari kamera batso mudamu w'umuforomo kazi tunga neza ifoto na kintu kiriho kobwa kandi ari cyafashe nibishoboka umukobwa ari cassette yahize barakwereka sasa kwa muganga umukobwa anari niwe wari ufite ifoto koko y'umuntu wishe ninde ani kwa muganga ndazi kikindara nacyo cyari kirara cyiza cyane kuko kikirara kumenya ko ari kirara cyiza nabo yari yasatiriye kwa muganga yaje ku ruhande yumvise police FBI waba afite icyazi ko yabamenyesha yaje mu biro bye umuforomokazi muganga kazi yarebye ka kasete rwose niko kari buri kimwe kandi kasete dore n'umwe wababekera ubwicanyi nawe arashaka nawe ari kwa muganga Peri ambe nawe yinjiye muri ordinateur kwa muganga Victoria Constantine arayandika amazina ye niwe muntu wari wabonye Sergeant Danny access denied irabanziranga Ndarateri yanze kumwemera kumuha amerekezo wa mudamu mukobwa yahamagaye police sas dore myako In Los Angeles ndamagara FBI ra tugufashe mu kintu FBI yarebye kasete kuya FBI kandi FBI yarije yazambye ibintu umusore ko kararengana mu byibuke neza bakamugira nkaho atarengana yarakopye Yaranditsa kukanya Victoria Constantine muntu ufite ka kaseta kaba na wabonye ukuri ishuco yitizaho na amerekezo yiwa ha no dogitoro kazi yahise asoka bagenda n'ano umuntu ashaka ko yamenya ko afite iyo kaseta abaje mu mutekano barishaka iki kigabo cy'umukara yewe kireye uko cyifuza kandi kinini uko cyishaka kisha umuntu mu gishaka mu kibone hanyuma muturangire police irarangira aha nari neza neza uyu twari imizigo Ujya kumena imyanda no gufura amashuka byadaje yicameka mu gakapu kaze kunwarira amashuka ahubwo bigira inzira abacuye umutekano buzuye kwa muganga Muremurete arwatabaje muwe murete Kumbu yuzanye bageze amashuka agiye gufura yazaniyemo ikigabo kandi akezanye kubacuye umutekano polisi biba bibi kuko polisi iramutse kubonye yajya gucunga neza polisi muri hejuru kandi kureba igikweto cyari cyarenze bagenze ndapfuye none umwuka byaramwica aramanutse ntacyo mbonyera yazanye kabukurebya ngo bajye kumupimaza ivanayo mbuyu yifunguriraga esanseri niba risetse muri esanseri muri ako kanya tugaruka kuri uruhande bagendere wamugabo lieutenant colonel kese grand ararinzwe bereke mu birindiro bya polisi n'abakomando bo nshaka ko buri kimwe gifungwa kubera iki yabati turabashinzwe umutekano wo muri amerika wose nindi yobora hano nijyewe ibintu birahindutse abapolisi basokera abakomando bagiye gukoreramo hano bumvisha abatuyobora ibyo bavuze bana bana ibintu byarahindutse rwose nk'uko mubibona general aravuze ubwe yise lieutenant colonel grand kese na kandi nanone hana jayita general niyagira ikimenyekana ku muntu wice umuntu ukomeye mu gihugu umudamu w'umuntu ukomeye mu gihugu umuyobozi wa mbere muze kumenyesha abandi bati murabyumva tugaruka none ku rundi ruhande mu rugo rwa wa mudamu Victoria Constantine ufite kasete akabaze n'ibyabaye barakwereka arimo guta mwibuka uko umuntu nawe yiriwe amwigaho nuko ibyo nakubwiye uko ibyo nshaka urabyumva nyako nico ginja mu nzu arakurura nk'ukuriri hen ariko se narakubonye wari uwari cyo nshaka ni kasete ndayigwa gucunga neza kuko ka kasete karimo ashyira muri kamanyeto hari ubonye uwo mugabo uwo muni wo murashara avuga naho ubuka koko iki ni icyicanye ndakabaruka cyaramuzanye naramurekura ko ataramwizera umukobwa niwe uzi ukuri wenyine umusore yaramaze kubona kasete katurore birayirira amajisho mu yankara niki kintu kano bisa naho ari abinjiye mu nzu yawe mbere yakomeje gucunga neza abagenzi uyu musore mwibuke yari umukomando mu burasirazuba bwo hagati gucunga hano harasa naho hari down counting imibare imanuka ibara imanura tuve hano tugende umukobwa nawe bagira ngo apfe tazavuga icyazi dore umuriro yagizwe n'ubu kandi yita umwicanyi tugaruka ahakuno nyakubahwa bimeze bite ndashaka kujya mumenya ibyaha by'umukobwa na kasete n'umwicanyi ntiyagira ikigaragara nshaka kujya mu mbuga mbere kukibona ari kasete cyangwa se umwicanyi garuka kuri uyu mukobwa arimo aracika kandi hano hari bariyeri kandi barahiga umuntu utavuga kuri utageze unambo nawe kuva wavuka undi ati cyane ndabivuga yaciye hano yakwepeye hano imbere bariyeri road broker niwe bahiga imodoka zakomeje kuza umukobwa aramubwiye ngo avuge ko atigeze amubonaho kuva yavuka amafoto hariya barayerekana parika uyu mutu wigeze umubonaho kuva wavuka yego yari mu modoka yanjye avuyemo none angahe avuyemo ari inyuma rwose ayo mapata twerekera inyuma abagabo bagiye kumbe yatungutse imbere kena n'abakoboyi bavuga inyuma ari imbere urandetse ngaho utwara abaje umutekano babyinjiyemo umenye neza ko iyo modoka itabacika no mu kirere batangiye kuyikurikirana abakomeye kandi irebere plaque za dore nizo sasa hantu yamuzanye ni ahantu hari inzira zitari nyabagendwa ndashaka ko mugarura iyo kasete ya videwo ntabwo mwagize amahirwe ibyo niko babivuga wari gukurikiza amategeko ntabwo wabikoze iri tegeko ari ukwica ribari itegeko kwicura nyumva yego nyakubu ikindi gihe utazakora ikosa yego nyakubu uyu nawe afite akazi kenshi guhamagara akababwira hantu imodoka iciye imodoka bayikurikire kuko ntigomba kuhakwepa ntibagomba no kuyibura birahererahe katurore igihugu cyose batangiye kumuhiga pingu yabonye igikobwa kivugavuga cyane kizi gutanga ijambo wenegereza hano umukobwa yakomeje gucunga kirinjiye sasa reka azanye ikorera vuberi vuberi kazi nako hano ini tuteteka nkubwira mico telefone toka gende ndubwira ngo utande gacikandegere guto kugeza ko se muri ritongo kuko ntago majye nyine kandi bambwe ku bipyesi by'inabiryo umuntu ku ngufu byamufata ibipyesi bazanye hakuno mu itongo bombi
yafashe akantu bigeze bamwandagira ngo wibuke babatuma kuri misiyo arutuntu babahaye turimo ako kantu avanyemo yaragafashe kurikira agafashe avuye miki hari nimero ziyerekanye ndagira ngo ukurikire ku cyasabye telefone yabatumva nibigera amasegonda atanu mbwire ngo mpe telefone yarahamagaye ahantu yahamagaye ni kwa Lakmel director wa CIA muri Los Angeles umuyobozi wa CIA kano ni koroneri Lakmel umuyobozi wa CIA muri tangira Lakmel uyu ni Omega uyu ni deputy director wa Lakmel wa CIA muri Los Angeles urinde CIA yaratangaye ninde wagwaye nimero umva banshizeho ikirego ndetse igihugu cyose kiramenga mutangira mukuru uwo muntu rwose arakomeye umudamu wa perezida ntabwo ari wagombaga kuba igipimo kandi nkumweho telefone nta nubwo ari njye wishe ndarengana urinde se ko ngufasha nshaka kugufasha kandi nzahuri yahise akupa yampaye telefoni mu bandi bashobora kuba bamufasha bari bakuriye ariko papa amerekeza telefoni yaturukamo biranze babakurira imirongo bagenda ashobora atakwica madamu perezida ntawamutumye bishoboka bite uwase yatangiye guteka imitwe kagomba kuba ari akagambane nta mpamvu umusore yakwica madamu perezida ntawamutumye kuko nta n'inyungu abifitemo none urakeka ninde hagomba kuba ari umuntu ukomeye wamutumye akaba ashaka kujya mute mu byago tuvuye tugaruka kuri uruhande hari imodoka yageraga mu gipangu gisa gityo akaba agize turi wa mugabo niwe urimo kuvamo umwe wabahaye akazi ngo bajye kurasa umugabo bekati ni bamurashe barashe madamu perezida niwe wari ugeze muri n'inyubako nuko iteye ni nziza filime irakomeje azanye n'umusore we kandi umusore we niwe wakurutse imbarutso none babiritse kuri sajeni dani nyakubawa bite sasa dore uwo bari bavuze gupima kandi nanone ukorana nawe imipangu niyihe general umugabo yari general ndabatu kugira ngo umusore abe yafatwa white house bo barababaye n'ubu ngubu hafi basa naho batangiye kwibagirwa ibintu tugomba nanone gushaka uburyo yafatwamo kuko umusore yafashe hasi hejuru bihebye bumva afite agatekerezo yabatu nanone ibyo twabyitaho tugira akantu duha abantu bityo bagira umutima wo kumufata kahese abantu bose amajisho bayaha ngo umusore gute se kandi gute duha abantu amafaranga bityo bamufata donadi bekati yari kuri televiziyo uzazana uwamwicanye imbere y'amategeko tuzamuha miliyoni icumi mu madorari yamahaye araba ya telefoni uri wa munyamakuru mwibuke munyamakuru ku munsi uwo wa madamu perezida pfiraho yari ahari uyu ninde ni uwo babeshyera konesha umuntu yamurangiye aho bahurira dore aho yavuze guhurira n'umunyamakuru ngo amuhe kaseta ijyana kuri televiziyo buri kimwe kigaragare mu bantu uhinduke komeza tugende utandaburira nawe baratangiye akira kaseti nyakuba bani uyitwararike kuko ariyo yonyine bundegure nagusabye miliyoni icumi mu madorari riwadi n'ibihembo baguze amakuru uyu munsi babonye ibihembo miliyoni ko musa we wiyarasa na wa wundi washetse miliyoni icumi wane umufatiraho we dore imari aya basi bwo atangiye mu mujyi bamuvumbuye aya yari sinari y'ubugari saa sita eshatu dore imari baramwirukanka dore miliyoni icumi dore mu muhanda miliyoni icumi mu madorari sirarikoze turahuye wa munyamakuru wese urinde ngo ndi cyande ndi general wudu turi ku iperereza none twumvise ko ufite ikimenyetso simusi gatuje kucyakira baye kasete niyo baje gutora guteze abayiga kandi umusore nibo baje kwakira kasete dore imyaka baye kasete utaduteze ibyago hano mpa kasete jenero nibo bayiga nibo kandi yaye kasete dore umusore ngo aramushyira mu byago urakoze kasete niyo yagaragazaga sasa umunyamakuru nawe yarababaye nta kindi cyaregura umusore murabona umurashi dore nuri umuhindure uwo utararashe ariwe mugira uwarashe nyakubaba igiyemo jenero wabikora yego bikore noneho yego nyakubahwa utarashe bajya kumugira uwarashe gucunga neza kuri televiziyo kandi irimo iravuga andi makuru umurashi koko kaseti irararasa kuko yakuri imbarutso ni umugabo w'urutwe rubi ndapfuye noneho umwe ukabyara amwe we ndapfuye we kaseti wayihaye nde abakomando se militare abakomando baje rwose baranyaka nguki umbabarire kasete niyo yendaga kugaragaza yonyine ko urengana akavuga ati ariko nanone hari ikindi kintu cyakugaragaza ko urengana uramutse ubonye amadosiye ibyangombwa amadosiye nyakubahwa agenda na buriya ibintu byo kumwica yaba yarayishyize mu mipango kandi kugira ngo ubone agenda y'umuntu ka gatabo bagendana karimo buri kimwe biba biri ibintu bikomeye yagombaga kujya muri agenda gusa none akajya muri agenda wa mugabo wamutumye byari ibintu bikomeye kugira ngo azagere kuri agenda ye umugabo arayigendana na agenda nyine agenda igendana n'umuntu na agenda ajana nayo yinjiye muri ordinateur agerageza kuba yashakisha grant kese kano lieutenant kano yaba ari uwuhe koko yakomeje kumusomaho byinshi birenze yatwaraga indege zo mu bwoko bwa 8 second airborne yarapfuye ni ukuvuga umugabo yaranijijishije agomba kuba ari umuntu ukomeye nibwo yari akibimenya gusa twe twabimenye ko atari ari umuntu ukomeye birenze barakwereka umusore akomeje kumwigaho zaza kujya ngo yiregure yagombaga kujya kuri agenda y'umugabo agenda niyo akiriho ariko ntarayigeraho agenda umugabo ari kumwe nayo birayireka turore agenda ni ikintu umuntu ajana na kuko ari agenda nyine agifite yasohotse mu modoka nicyo gihe cyo kwinjira ahantu bakorera imodoka yabo niyo yagiyemo kombe haruziyemo imodoka inyuma yambaye akagofero ka LAPD Los Angeles Police Department niyo ngofero yambaye yabaye umupolisi ruburi kariko atangiye kwinjira bagenzi ahantu ugenewe akorera sasa dore ukuntu imyaka ivuka abasa nawe bose bari babamazeyo mu mujyi buri gatwe kabi wese bamuzanye bagatwe kabi babazanye buri wiyogosheje urupara mbano manjye halo ahantu aje ni aha hararinzwe ajendere mu biro by'umugabo nguriya
kujya ngo apanga agenda yiboni byo ni ibintu bikomeye yabanje guhamagara uyu ni nshuro umutekano hasi byakomeye kuko hari uwo dukeka ngeza nuko mwabwira jina akaza akirebera yarahamagaye kandi ahamagariye hafi aho kandi bajya ngo nikore general hasi ngo baragushaka ujye kwirebera general yavuye mu biro bye kuma umusore niwe atunganwa naho ahantu nkabi babikomeye kujya ngo uzanahagere kugira ngo uzanahagere ugomba kuba uri umukomando nk'abakomando nk'abahari kuko ushobora kujyana wowe urukomando rwa nta kigenda bakakuyora uko bakakuyoye yindura nk'umukozi waho rwose ejo bundi zare ebyiri ejo bundi buriya zare eshatu umukurikiyeho yari imwe kumba aratwaza amasaha yabonye nawe umureba yinjira nawasi ejo bundi kugera hano nibwo yabonye kwisha ya basi turapfuye mwoka byaramwe we aya basi nicyo gihe nako kanya gukorakora hari ukuyibura kandi bakagufata urimo gusoma gutunga neza abagenzi ikoranabuhanga ryagiye kure agenda yaba abari n'ordinateri koordinateri ikagenda rwa amaboko mu ntoki mu gakapu yazanye yasohotseyo kumbe hari umubonye abagabo turarimo kumanuka wesha ndavuga nawe yavanye inkoni maze arayiramburaniza umwe z'ibyuma kumbe arabava muri esanseri umurinzi yamushyize abarangije kuba baramufashe mugire abana ndasunika esanseri n'ifunguka baje kugutora mbeshye none dore buri muntu arimo aramiga mujye kubera miliyoni mwashyiriyeho abanje kujya muri ordinateri ye ntabwo waba umunyamahirwe ntabwo yakora nawe urufunguzo yamweretse ku kaboko gusa muri iyo nkovu we nk'umukomando yamenye ko iyo nkovu ari ibikwamo n'urufunguzo ayikoramo byagarukiye umushoro yashatse uburyo acika yaciye hejuru muri eleveta arakwerekana yari yageze dore ndege yagiye none ayiparika mbarire kubwa ibibaye nemeye gusubiza ibyo nari maze kwiba mbere na mbere banza na ordinateri wibye ajenda igikapu yagombaga kukibanagira mbere na mbere hanyuma nawe bakamubona mu nyuma yarakibanagiye sasa hafi y'indege hari uwagiye kugicunga arebe ko imana irimo ikibambe we turamubonye hagati muri koridoro muze kwe yakamanutse mu mutaka aracyacika ashaka kugaragaza ko arengana arabigira hakurikira irebere abasi bemeye kumufasha bibaye ngombwa azanye ajenda kasete yarabuze birahera he katurore paka mu isoko we muranzi we wa miliyoni icumi musoke n'inyota nzagaruka guhaha ejo we tugende twemere tuburare yahise telefone kwa deputy director rockmel deputy director wa cia bite files agenda uragana yarangiye ahantu ari mu isoko mva mwana ibyo wendaga gukora byose by'ubuswa utagira n'ikimwe cy'ubuswa ukora ngiye kugutabara nshaka ikipe ko muyohereza ijya kumutabara abandi bati bari mu nzira sasa hari ikipe y'abasore yagombaga gutabara umusore bakamuvana mu isoko mbere y'uko abakomando bamugeraho birahera he byinjiyemo neza abagenzi usanga ibintu byari byarapanzwe n'umugabo dore kujya kumupima neza bari barabipanze byose byaraje nshuri koordinateri nyamara umusore yararenganye kuba hakuna arategereje umusore yaba ikipe yamuzanaga dore barakwereka CIA bari bamusesekayeho nuko biyambarira nuva huri aya basi telefoni yageze kwa rakmel deputy director byiza cyane uwo mwana mumutunge mumungezeho atagira umukomeretse yavuye ata mu isoko aba bageze mu isoko hari abandi babatanze ametoka na munagani mu isoko bana ametoka na munage havuye mate yako bari kuri telefoni baragushaka ni aba CIA noneho yamaye nina tuvugana Ken Rockmel bite Ken ndacyaka umusore wanjye uramufite siko barambwiye ngo abasore binjiye mu isoko bamengiye soko kabisa ko ni kabisa bamumutoye bane ngo bamujyanye nuko bimeze shaka dani none urashaka kumuma kujya ubindi uko bigenze ndibuka neza gufata dani hari ibihembo byari byarateguwe nanjye ndaza kumuba hari kurira ibyo bihembo hagomba kujyamo n'agahimbaza musiki kubera ko genda arenze babandi bendaga kumufata yaba tumva ibintu byose ngiye kubipanga nze kubikuzanira muze yasetse musaza dore ngo umusore kandi aragambanirwa ibintu biciyemo yagiye yishimye gusa nanone mwibuke uyu musaza umutanze yavuze ngo nanjye sindi umuswa nzamutanga ari uko mbonye koko ko bari baragambanye babiri baraje birahererera reka turore genda ariko nanone tumwitondere kanone ntabwo wamwizera ni uwa CIA genda mu rutaka kandi nawe urabyumva nuko baje aho bajya guhura nawe kumva aho baca birasa naho inyuma yabo hano turi hari ubareba kuko baragenda begera hirya nk'uko mubona umusore ngo uriya yari yafashwe warahari ibintu biri hehe agenda yibye mubanze munyereke nange ifaranga ni muzehe nawe ni umuhatari ashi miliyoni cumi madorari hariho ngo n'agahimbaza musiki fata kashi zawe sha nawe fata agenda yawe jenero turi abagabo mukuri twumvikana rwose tuzabona twumvikana nka gutya urumva ko nawe nijye umwipimira kuko ari igihe yaruhije miga neza yagiye kurungura uko uwapimye ucungana nyamwigendaho wiwe yapimye nyamwigendaho aya dani yahamagaye dani kumbe dani koko arahariye abagenzi bari mudahucwa arabanje aramureba aha yaramubaruye uko yakamubaruye nyakubaha aramanuka igihe kimwe na kimwe ntabwo umwanda ukunda guhira bari barapanze imipango y'umwanda agafilime nuko kagenze mwakoze kuza murabeho turabakunda yari yanga kopi nakura uko bitemewe